twumve imirindi yawe mu buzima bwacu mwami, tugira n'ubusabane nawe. Mana ndahagurutse ngo uhagarare, reka ncishwe bugufi ushyirwe hejuru muri jye, mbumbura akanwa na Bibiliya, ariko ubumbura imitima y'ubu bwoko, kuko ni wowe uzi ibibakwiriye kandi byababera inyunganizi y'ubugingo muri uru rugendo, ngo hatazagira urugwiramo isari, ahubwo urya munsi bose bazasarure. Mwami ntabarige, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mpinduke mikoro ndangurura uvugane n'ubwoko bwawe. Urakoze Mana, jambo rirambwira ngo wadushyize hejuru y'ibihugu n'amahanga, kurandura, gusenya no kurimbura no kubika, ngo hanyuma tugatera imbuto. Pawulo akavuga mu Bakorino ba 2:3-4 akavuga ngo nubwo tugenda nk'abantu ntabwo turwana nk'abantu, n'intwaro zacu siza abantu, ngo ariko imbere y'Imana yacu ngo zifite imbaraga, ngo zo gusenya ibihome, ngo no kubikubita hasi, ngo zikihutira vuba, ngo gufata mpiri ibitekerezwa mu mitima, ngo tukabigomorera Kristo. Mpagaze muri ubwo butwari, ndasenya buri mugambi wose w'imbaraga z'umwijima n'imbaraga z'abadayimoni n'abambari ba Satani. Ndafata mpiri mu izina rya Yesu. Ndarimbuye, ndaranduye, ndatera imbuto y'imbaraga y'ijambo ryawe Mana, ngo aba ari ryo riganza imitima yacu. Urakoze nyaguhoraho, turavuze ngo icyubahiro cyamburwa ibintu n'abantu, maze ukiharire. Amashyi n'impundu ku Mana yacu. Amen. Yesu nashimwe cyane. Amasabe mwiyicarire. Yesu ashimwe. Mbashuje mu izina rya Yesu. Nejejwe n'Imana kuba ndi hano, ntago kari ngombwa gushyira. Ndashima Imana ko turi hano, kandi turi hano kubw'umugambi w'Imana yacu. Yesu nashimwe. Haleluya. Kandi Imana ishimwe ko namwe mwabonetse hano, kuko iyo umushumba adutumira ntimuboneke ntago twari bubwire intebe. Yesu nashimwe. Haleluya. Amen. Duhaye agaciro umwanya wanyu, duhaye agaciro kuba mwatwitabye mukaza kugira ngo tubane. Imana izi guhemba abagizi ba neza, ibaha umugisha. Ndashimira Pastor Yayaya, twabonanye umunsi umwe, umwanya utari munini, ariko nakomeje kuba ku mutima we, kandi nanjye nkimenya aya makuru ko ngomba kuza, ntabwo najuyaje. Imana igumugisha kuba warantekereje ukantumira ukavugana na mwene data Pastor Mugabo. Nago tukiri pastor na pastor, ahubwo ni mushiki na musaza. Yesu nashimwe. Nkunda umuntu ukizwa atabivanga, uwo muntu namugwa inyuma. Ariko umuntu ukizwa abivanga, usibye no gutera Imana isesemi, nanjye bimbaho. Ikize nuko nyine. Yesu nahimbazwe. Ndamushimira gukunda Imana akayikorera atabivanga, kandi tuzakomezanya. Imana rero iguha umugisha, gukorera Imana uciye bugufi. Ibintu nanga umuntu ugira ubwibone n'ubwirasi mu murimo w'Imana. Uwo muntu ducukubiri niyo waba umeze uti, ndabyanga. Nkakunda umuntu uca bugufi akubaha Imana, akanga icyaha n'igisa nacyo. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Ndagushimiye rero, warakoze gukunda Imana, kwayikunda n'umutima wawe wose, ntubivange. Imana iguha umugisha, kandi ndagushimira no kunkunda nanjye. Yesu aguha umugisha. Reka nkubwire ngo ndagukunda, ariko si ubwa mbere, urabizi. Yesu nashimwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Amazina nitwa Umutesi Sara. Abantu benshi banyita pasiteri, ariko ndagira ngo babwire ngo uwo ndiwe, uwo niyumvamo, uwo nahamagariwe, ijwi ry'Imana nkaryiyumvira, ndi umuvuga butumwa.
Yesu ashimwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Ibyo nibyo bimbamo nikisha abantu neza, nukujya mu mwanya waho batari, nukwivanga. Yesu nahimbaza. Ba wowe cyakindi ukora ukumva umutima wawe uranezerewe, ukumva urahamanya n'ijuru ko Imana ibyumva, kigumemo, Imana izakiguheramo umugisha. Yesu nahimbaza. Haleluya. Amina. Haleluya. Nduwo rero ndi umuvuga butumwa bwiza, ntibunkojeje isoni nkuko Paulo yabivuze. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nishimiye cyane kongera kubona Kanyesige. Kanyesige ndamukunda cyane. Twahuriye mu giterane Mutukura. Uzi umuntu witanga agakora ibintu akabikora ubona biri no mu mitsi ye no mu mishokoro ye. Ibyo bintu biranyica. Ndagukunda kandi Imana izagukomereze ubuntu bwayo ku buzima bwawe. Yesu nahimbaza. Ndishimye rero kuba nakubonye. Wanunguye, sinzi ukuntu nahuzeho, sinkubwire ko nzaza, nawe ni wambwiye. Ikize. Yesu ashimwe. Yesu ahimbaza. Ndi umudamu, ndubatse, mfite umugabo umwe, dufitanye abana 4 b'abahungu beza. Umugabo utunze icyumba cya 2 mu mutima wa Sara. Ntabwo ari mu cyumba cya mbere. Reka yagikura hese. Ari mu cyumba cya 2 kandi aranyuzwe, aguwe neza. Hari undi na hari icyumba cya mbere cy'umutima wanjye. Hari impamvu nakimuhari. Hari aho yansanze uriya mugabo atari bunsange. Hari aho yansanze amafaranga atakura umuntu n'ukuri. Hari aho yansanze imiryango itavana umuntu. Ijambo rirambwira muri Yesaya ngo ukuboko kwe ntikwahese, ngo kunanirwe gukiza, ngo n'ugutwi kwe ntikwapfuye, ngo ananirwe kumva. Hanyuma arambura uko kuboko yokarama, arakurambura ansingira hahandi hatakabonetse uwari kunsingira. Arangije aranjandura, aranzamura, arangije aransiga, aranogereza. Amaze kunogereza wa musora nkubita ijisho, arambengukwa we. Uworata wamushyira mu cyumba cyahe n'icyambere. Yesu nahimbaza. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Dutuye Kigali mu murenge wa Rusororo mu mujyi wa Kigali. Ikize. Utekereje inkomoko ya Sara, atuye Kigali. Yesu we. Dusengera mu itorero rya Revelation Church. Pastor witwa Gasabira Manuel niwe mushumba wacu, niwe watureze kandi yatuguye neza, yadutoje Imana neza. Imana izamuha iherezo ryiza. Yesu nahimbaza. Reka nkubwize ukuri, ushobora kuzagira amavuta, ukagira imbaraga, ukemerwa, ukanakundwa, ariko uzibuka ko hari ibirenge watorejwe. Nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Uzajye wibuka inkomoko yawe. Yesu nahimbaza. Haleluya. Amina. Haleluya. Turabo ngabo rero. Arabizi ko ndi hano, arabizi ko ndi kumwe na Pastor Mugabo, aguwe neza, aranyuzwe. Yesu nahimbazwe. Tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana. Ndabizi mu mitima ya bamwe hari abantu bavuga bati yaduhaye n'ubuhamya. Sibirimo ndabeshye? Birimo? Ndabizi ko birimo. Ariko mwuka nayobora ubwo haraza kuzamo bimwe, ariko si byose. Yesu nashimwe. Haleluya. Pastor Imana iguhe umugisha. Tuganirije amagambo meza kandi amagambo y'ubugingo. Yesu nashimwe. Haleluya. Nanjye sindi bujye kure, nubundi umva aba bahungu babanyure tugiye kubavuga. Yesu nahimbaza. Aba bahungu bagira bate babanyure, tugiye kubavugaho. Intwari zose zigomba kuvugwa. Yesu nashimwe.
haleluya, amina, amina, haleluya. amina. Aba bahungu batweretse ko muri Bibiliya haratubwiye ngo ni Shadraka, Mishake na Abedenego. Yesu nashimwe, haleluya. Ariko siyo yari amazina yabo, ahubwo nayo bahimbwe bitewe n'amateka yaragize ati. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Ni Hananiya, ni Hazayeli na Azariya. Hananiya, Mishayeli, Hazariya. Bari abahungu bane. Uwa mbere muri bo ni Daniyeli, hagakurikira habo ngabo. Yesu nashimwe cyane, haleluya, amina, amina, haleluya, amina. Kamanza some umutwe w'amagambo ijambo riri kuri posta. Si umurongo wa 28 si uriho ngaho mu unsomere hanyuma dukomezanye. Nebukadinezari aravuga ati Imana Saduraka na Meshake na Abedenego ishimwe, ego, niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringiye, ego, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo, kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa basenga itari imana yabo. Yego. Nebukadinezari aravuga ngo Imana ya Shadraka, Meshaki na Abedenego nishimwe, haleluya. Nigiretse nishimwe mu bundi buryo, nihabwe icyubahiro, nishirwe hejuru, nihimbazwe, niyubahwe. Amoko yo iyo ukomeje iyi nkuru aravuga ngo utazaramya Imana ya Shadraka, Meshake na Abedenego, urugo rwe ruzatemagurwe ruhinduke iki? Icyavu. Yesu nahimbaza, haleluya, amina, haleluya, haleluya. Kuki yubashe Imana y'aba basore? Niki cyamuteye kuyubaha? Yari afite ibigirwamana bye, ariko niki cyatumye asumbisha Imana y'aba basore ibigirwamana bye, akamamaza nk'umwami, akavuga ngo Imana yabo nishimwe, amina. Yesu nashimwe, amen, haleluya, amina, amina, haleluya. Nuko hari icyo Imana yari yakoze. Imana yagikoze kubera iki? Yagikoze kuko hari abo yamenye, haleluya, amina, amina, haleluya, amina. Arabwira ngo Imana ubwo yakumenye, Imana irahari kugutabara, Imana irahari kukurengera, Imana irahari kukurwanirira, kubera ko Imana yakumenye. Amina. Ntabwo urabyumva? Yesu nashimwe, Amen. Imana yagize ite? Yarabamenye, ibana nabo, igendana nabo. Yesu nashimwe, Amen. ubundi mu Bisirayeli, usibye no mu Bisirayeli, ubundi no mu barokore, Imana itubona nk'umuntu umwe. Niyo mpamvu usanga hari uwakoze icyaha kigatukirwa abarokore bose bikabageraho. Waca mu gasenta burokore bwanyu, Franka se twamubonye, none se wafatanyije na Franka kubikora, ariko Imana ibabona nk'umuntu. Yesu nashimwe, haleluya, amina, haleluya. Mu mateka rero y'Abisirayeli baza kwimura Imana ya Isirayeli, barayimura, baramya ibigirwamana, bakora ibyangwa n'Uwiteka, ngo bakajya banyuza abana babo b'abahungu mu miriro babamurikira ibigirwamana. Imana irarakara. Imana imaze kubarakarira, nta kindi Imana yabahanishaga amahanga. Yahagurutsaga abandi bami b'amahanga bagatera Abisirayeli bakabica, abatishwe barokoka inkota bakicwa n'inzara. Ariko muri bo habagamo abubaha Imana, bakagira batayemwe, bakayikomeza, bakayinambaho. Uzi icyo Imana yabakoreraga abo ngabo? Imana yabahaga gutona ku mwami wabateye, akabarwanya, akabica, hanyuma
akabashyiraho igikundiro hanyuma umwami akabajyana nk'iminyago. Yesu nashimwe. Amina. Haleluya. Amina. Akabajyana nk'iki yemwe? Akabajyana nk'iminyago. Ntabwo babicwaga n'inkota kuko Imana yabamenye. Ntabwo babicwaga n'inzara kuko Imana yabamenye. Ndakubwira inshuti yanjye, mubacwa n'inkota nturimo kuko Imana yakumenye. Mubacwa n'inzara nturimo kuko Imana yakumenye. Imana izaherekeza ubuzima bwawe. Ibikomeye byose uzacamo uzabicanamo n'Imana kugeza igihe izagaragaza icyubahiro cye. Haleluya. Yesu nahimbaza. Amen. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. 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 Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Byaje kugenda biterera. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Amen. Haleluya. Amina. Abandi bicwa n'inkota barapfa. Abandi bicwa n'inzara barapfa. Abandi mbese bapfurufurubi. Abandi abo Imana yamenye kuko bakomeje kuyubaha bajyanwe Babuloni ari iminyago. Bajyanwa he? Hahandi turimo kuvuga mu Bukarudaya ari iminyago. Bajyanwa na Nabukadunezari. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Ngo ababaga abana b'ibikomangoma, abandi babaga ari imfura, babandi b'inyangamugayo, babandi bakomeje amategeko y'Imana yabo mu mitima yabo. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Amina. Haleluya. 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 Amina. Amina. Haleluya. Amina. Barabajyana kugira ngo babyumve neza. Rata nsomera Yeremiya ibice 24 uhere ku murongo wa mbere kugira ngo twumve imva n'imvano y'aba bahungu, icyatumye icyubahiro gihabwa Imana, bakavuga ngo Imana yabo ni ishimwe, nihabwa icyubahiro. Byakomotse he? Hari ahantu byavuye inyuma. Yeremiya 24 hera ku murongo wa mbere. Nebukadinezari umwami w'i Babuloni Yego. yajyanye Yekoniya mwene Yehoyakimu umwami w'Ubuyuda w'imbohe hamwe n'ibikomangoma by'Ubuyuda. Ntabwo hano babavuze amazina ariko aba bana bari mu bikomangoma. Yego. Hamwe n'ibikomangoma by'Ubuyuda. Yego. N'ababaji n'abacuzi abakuye i Yerusalemu. Yabakuye i Yerusalemu akabajyana i Babuloni. Abajyana i Babuloni. Icyo gihe Uwiteka yanyeretse mbona ibitebo. Kurikirana iyi nkuru neza. Uyu ni Yeremiya aravuga ngo icyo gihe Uwiteka yanyeretse mbona ibitebo bibiri. Yaranyeretse mbona ibitebo bibiri birimo imbuto z'umutini. Birimo imbuto z'imitini. Biteretswemo imbere y'urusengero. Biteretse imbere y'urusengero rw'Uwiteka. Igitebo kimwe cyarimo imbuto nziza cyane. Nk'iz'umwima mbere. Icya kabiri cyarimo imbuto mbi cyane. Zitaribwa kuko ari mbi. Zari mbi. Maze Uwiteka arambaza ati Yeremiya ubonye iki? Ntimbonye imbuto z'umutini. Ati mbonye imbuto z'umutini. Inziza cyane. Imbi inziza ni nziza cyane. Imbi nimbi rwose. Imbi nazo nimbi cyane. Ndetse ntizaribwa kuko ari mbi cyane. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti. Uko ni Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze ngo. Ukumenye izo mbuto. Nziza. Niko nzamenya n'imbohe z'Ubuyuda. Izo nakuye aha nkazijyana mu gihugu. Cy'Abakarudaya. Kugira ngo nzigire neza. Kuko nzabahanga amaso. Nzabahanga amaso. Nzabahanga amaso. Nzabahanga amaso. Haleluya.
yego kugira ngo kuko nzabahangaho amaso y'urukundo nzabahangaho amaso kugira ngo mbagire neza kugira ngo mbagirire neza kandi nzabagarura muri iki gihugu kandi nzabagarura muri iki gihugu nzabubakira kandi nzabubakira kandi sinzongera kandi kubasenyera ntabwo nzongera kugira gute nzabatera bamere kandi sinzabarandura. subiraho haruguru ariko soma neza. kuko nzabahangaho amaso y'urukundo kugira ngo mbagire neza kandi nzabagarura muri iki gihugu nzabubakira kandi sinzongera kubasenyera nzabatera bamere kandi sinzabarandura. Haleluya. Amina. Ibyo ni isezerano ry'abamenye Imana bakayubaha. Imana nayo irabamenya, aho bagera hose Imana irabamenya, kandi bahangaho amaso y'urukundo kandi base. Amina. Yesu nashimwe. Amina. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. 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 Bajyanwe Babuloni, bagera i Babuloni. Imana yatumye bava i Yerusalemu, bagezeyo Imana ibahangaho amaso y'imbabazi. Imana irabakunda. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Bagezeyo umwami Imana ibaha gutona ku mwami. Cyambere ibaha gutona ku mwami. Umwami arabakunda, umwami arabashimira, umwami arangije ngo arategeka ngo aba basore bazajya barya ku byo kurya byanjye, ibyo mwantekeye aba ari byo bazajya baryaho, kandi bazajya banywa vino mwanyengeye jewe iyo nywaho. Aba ari aba basore bazajya bagira bati ariko abana bakaba babizi neza ko mbere yuko Nabukadunezari arya ibyo kurya bibanza kunyuzwa imbere y'ibigirwamana bye, bikamurikirwa ibigirwamana, vino bakabanza bakayisukiraho ikigirwamana akabona akanywa. Daniyeli arabimenya, abimenya mbere. Daniyeli arabimenya, arangije ngo agambirira mu mutima we ngo kutiyandurisha no kurya by'ibwami hamwe na bagenzi be. Bari abasore bane. Amina. Uze gusoma usubire mu mateka, bari abasore bane. Yesu nashimwe. Haleluya. Amina. Haleluya. ngo barabigambirira. Daniyeli arabigambirira, arangije abinjiza muri bene wabo, arababwira ati ntabwo tugomba kurya ibyo kurya by'ibwami, ntabwo tugomba kunywa vino y'umwami. Reka turi Abayuda nubwo turi hano, twubaha Imana yo mu gihugu cy'iwacu, twubaha Imana y'i Buyuda. Haleluya. Twebwe twaramye ibigirwa. Mana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Barabagambirira, bamaze kubigambirira igaburo ryari ryategetswe ngo ribageraho, barangije basanga inkone yari ishinzwe kubarinda no kubagaburira. Daniyeli arayibwira ngo umva rero, reka twikwisabire, twebwe ntabwo dushaka kurya inyama, nta nubwo dukeneye kunywa vino, ahubwo dukeneye ibishyimbo n'amazi gusa. Undi arababwira ati niki gishaka gutuma muncisha igihanga? Umwami yarabageneye igaburo ryanyu rikwiriye, hanyuma jewe mpindure mbaho ibishyimbo n'amazi. Umwami nababona mu maso munanutse, nta kindi kizakurikira hazanca igihanga. None nabacumuyeho iki gituma mushaka kuncisha igihanga? Daniyeli aramubwira ati umva, nyumva, tugerageze gusa iminsi 10 gusa, twirira ibishyimbo n'amazi. Nyuma y'iminsi 10 uzadusohore utumurike imbere y'umwami, uko umwami azasanga dusa mu maso azakora uko ashaka. Yesu nahimbazwe. Amen. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amina. Imana ikunda abantu biyemeza, Imana ikunda abantu bagambirira, Imana ikunda abantu batari mu kivunge, Imana ikunda imyanzuro y'umuntu ku giti cye. Haleluya. Abana bafata imyanzuro. Umugabo ngo
arabemerera ngo kuko yari azi ko bidashoboka, arabemerera. Arangije abagaburira ibishyimbo n'amazi. Imana iritabira yo karama, iritabira yo karama, iravuga ngo reka nze nkwereke. Imanurira vitamine y'amafi mu bishyimbo, imanuriramo vitamine y'inyama mu bishyimbo, ishyiramo vitamine y'ibirayi, ibyo kurya byose bitanga vitamine z'umubiri, Imana ibimanurira mu bishyimbo. Amina. Igera mu mazi imanuriramo vitamine ya ji, ishyiramo vitamine y'amata, ishyiramo ishyiramo vitamine yose yabaga akenewe. Yego. Nyuma y'iminsi 10 abana ngo babasohorana n'abariye inyama n'abariye vino, ngo babamurike amaso y'umwami ananirwa kujya ku bandi, ahangara abana gusa, atumbira abana, areba ubwiza bw'abana, areba hayiwe, areba icyubahiro cy'Imana ku bana, Amina. hayiwe ngo ananirwa kureba abandi, ngo arebe ubwiza bw'abo bana, ngo arebe igikundiro cy'abana. Abana baramuzonga bamutonaho, ngo ubwo ntiyabarekura, abana arabirukana imbere ye, ngo barabakomeza, aravuga ngo bazajya bahora imbere yanjye. Haleluya. Yesu nahimbazwe. Amina. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Amen. Ngirira gutya, Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Birangiye ngo umwami arabakunda, bisoza ngo abahaye kuyobora intara z'igihugu, abagira abatware, baba batware, bayobora intara z'ibihugu. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Amina. Haleluya. Bamaze kuyobora intara z'igihugu, abana bakomeye, abana bameze neza, abana basa neza, ifaranga ryinjira, mugani w'umunyamurenge ikisi. Yesu nashimwe. Amina. Yesu nahimbaza. Haleluya. Tekereza neza ko kiriya gitekerezo kitavuye ku mwami, ahubwo igitekerezo cyavuye ku bazi neza ko aba bahungu baramya Imana ya Isirayeli. Yego. Baravuga bati uyu mutego reka tuwutege gutya nk'uko bawuteze Daniyeli. Igitekerezo cyo gusenga iminsi 30 basenga Dariyo cyavuye ku bandi kugira ngo babone uko bafata Daniyeli. Yesu nashimwe. Amina. Haleluya. Haleluya. Barangije ibyo bitekerezo ngira ngo biva mu bandi batware, baravuga bati turamye igishushanyo tugishyire mu kibaya, hanyuma nikimara gushingwa mu kibaya, hanyuma utanga itegeko, abumva amakondera, inanga, amasambuka, amabubura byose bivuga, hanyuma bazubararira icyo gishushanyo, bazaba bubashye umwami rwose, bazaba bamuhaye agaciro, bazakiramye. Umwami ngo ashima ibyo, igishushanyo kirabumbwa, kimaze kubumbwa giterekwa mu kibaya, itegeko riratanga bati igihe iki niki hazabaho ibyuma bivuga birangurura by'amajwi yose, hanyuma muzagire gute? Muzubarare n'amahoro. Igihe kigeze rero, ibyuma biravuga, inanga ziravuga, amakondera aravuga, amasambuka aravuga, amabubura aravuga, ibintu byose biravuga. Abantu bose baramanuka barubarara. Birashoboka ko harimo n'abandi bayuda bubaraye, bose baramanuka barubarara. Abana b'abayuda 3 barangije bahagarara bwuma, bafunga bukwasi, baravuga ngo ntabwo turamye igishushanyo, turi abayuda, twubaha Imana. Haleluya. Abandi bose ngo bamare kuramya, ngo bubura amaso gutya, basanga abana barahagaze bemye, baremye. Ariko Bibiri irambwira, usomye ku murongo wa 8 mu bice 3 uhereye ku murongo wa 8, Bibiri irambwira ngo Abakarudayi. Reka dusomere mutagira ngo tubihimbye mu mutwe. Murongo wa 8. Uwo mwanya Abakarudaya baza kurega Abayuda, babwira umwami Nebukadinezari bati, Yego. Nyagasani nyaguhoraho, washyizeho itegeko ngo umuntu wese
uri bwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambuka n'amamubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, yubarare hasi ngo aramye igishushanyo cy'izahabu, ngo n'umuntu wese wanga kubarara hasi akakiramya ajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko rero hariho abayuda wahaye gutwara igihugu cy'i Babuloni. Nuko rero hari abayuda wahaye gutwara igihugu cy'i Babuloni. Yego, nuko rero hari abayuda wahaye gutwara igihugu cy'i Babuloni, aribo Saduraka, Meshake na Abedenego, batakwitayeho nyagasani, ntibakorere imana zawe, kandi banze kuramya cya gishushanyo cy'izahabu wahagaritse. Nuko Nebukadinezari ararakara cyane, ategeka ko bamuzanira Saduraka na Meshake na Abedenego. Nuko babashyira umwami. Nebukadinezari arabakabukana, aravuga ati, mbese Saduraka na Meshake na Abedenego nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo cy'izahabu nakoze? Nuko noneho nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambuka n'amubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze, ni byiza. Ariko nimutakiramya, ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Irekereraho bareke nabo bazisomere ikizi. Yesu nahimbaza. Amina. Haleluya. Amina. Amina, haleluya. Haleluya. Icyakurikiyeho ni ikihe? Abana ntabwo bigeze bamubwira bati nyakubahwa, baramubwira ngo Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza kuri iryo jambo uvuze. Imana yacu dukorera ibasha kudukiza muri ririya tanura ry'uriya muriro. Yego. Baramubwira ngo kandi naho itadukiza ntabwo turi buramye igishushanyo wakoze. Ayiwe, Yesu nahimbaza. Haleluya. Amina, haleluya. Jambwira abantu nkababwira ngo nta muntu w'Imana uzigera utanga imana mu kibazo cye. Ntabwo mubyumvishe. Nta muntu w'Imana uzigera utanga imana mu kibazo cyawe. Ntibibaho. Umunsi wakitanzemo kizaguhitana bagushyingure. Ariko impamvu gikandagiramo ukakibanaho nuko hari imana yagikandagiyemo mbere yuko wowe ugikandagiramo. Haleluya. Yesu nahimbaza. Amina. Haleluya. Amina. Amina, haleluya. Haleluya. Ukaba uri mu kibazo, abandi bazi uburemere bwacyo, bakaba bazi ko ubundi wakabaye uri umusazi ugenda wivugisha utoragura amashashi, ariko bakubona bakabona urakeye, bakabona urasa neza, bakabona urambaye. Haleluya. Kandi ikibazo gihari, hari uwakigutanzemo. Amina. Mu buzima bwanjye uyubona, sinjya ntangazwa nuko ndi mu kibazo, ahubwo ntangazwa nuko nkibanyeho gihari. Ntangazwa nuko nkibanyeho gihari. Nkambara nkaberwa ikibazo gihari, nkisiga amavuta akamfata ikibazo gihari, nkarya bikamanuka ikibazo gihari, nkaryama nkasinzira nkanerekwa ikibazo gihari. Haleluya. Ikizi hari uwakinanzemo, hari uwagiciye intege, hari uwakimaze ubukana, bakajya bibaza bati biragenda bite, bakibaza kuri gutoragura amashashi, bakaba urashisha wumva nta gikubita giha. Haleluya. Akirimo. Yesu nahimba. Amina. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina, haleluya. Amina. Ngo abana bakimusubiza bacu, ngo aravuga ngo nimwanyegeze ririya tanura. Bararyanyegeza riragurumana agira ngo bari bwisubiraho, bavuga bati nyakubahwa turemeye, reka turamye, turemeye rwose, reka arabitegereza araheba. Arangije ngo afata abasore b'intarumikwa ngo b'imbaraga
ngo arababwira ngo mubafate mubabohane n'amafurebo yabo n'imyambaro yabo byose muhabire mujugunye mu itanura ry'umuriro. Barihuta barafata baraboha, bamaze guhambira neza baraterura bagira batya, barerekera barekurira mu muriro, babizikana n'ibirimi by'umuriro, bifata bateruye barashya barakongoka. Tega amatwi iri jambo, si igitangaza ko kizaguterura kikwita ibyatsi kiyita ibuye kigashya. risubiremo pastor. Ndavuze ngo si igitangaza ko kizaguterura gitekereza kuri ibyatsi cyo kiyita ibuye hanyuma kigashya. Hallelujah. Abana ngo bagere mu muriro basanga hari uwawubatanze. Yabwiye umuriro, murabizi ntimujya musoma ibyanditswe, Bibiliya irambwira ngo abamarayika yabahinduye imiyaga ariko abagaragu be yabahinduye imiriro. Yategetse umuriro arawubwira ngo abaza nabo ni umuriro, umuriro utwika uwundi se. Ntabwo umuriro watwika uwundi, mumenye ko ari umuriro. Icyakora mwebwe mwitonde muce utugozi tubaboshye gusa, kandi umuriro wanyu ntuhumure ku mubiri yabo, agasatsi no kuko ku mutwe ntigahumureho, n'imyenda yabo ntihumureho umuriro. Icyo atansiyo muce ubugozi. Ubugozi buraturagurika, bumaze guturagurika batangira gutemberana mu muriro we. Umvira ijambo, uwari umuriro uhinduka pisine. Pisine murayizi ikize? Pisine ni hahandi abakire bajya kuryoshya bagatanga amafaranga yabo, bakoga bakarambura umugongo bakananuka, basoma no ku kaji, bariho basoma no ku ayiwe bafata akayaga. Abana umuriro bahindukira utyo, barimo bumva akayaga hagati mu birimi bumva amahumbezi, bumva amahoro, bumva Amina. harimo abaganiriza harabwata, ariko sinavuganye na sinavuze ko namuca mu muriro ibirimi byabo bitazigera bibafata. Sinababwiye ko naba yaba ari imigezi itajya ribatembana, kubera ko ntazigera basiga. Erega sinzabasiga kandi sinzabahana. Amina. baratembera bariho batemberana. Ndagira ngo nkwibutse ngo icyakujugunye kizakubona mbere ko kibanyeho. Ikize mwabaye mute? Ntabwo naziye abantu bose, ninabwira batanu ndataha. Ikize Imana iguha umugisha ntukabura amafaranga rata. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Icyakujugunye kizakubona ko kibanyeho. Nabukadunezari watanze itegeko ko abana bajugunywa mu muriro, niwe wa mbere wabibonye. arababwira ati Ngo yitegereze mu muriro, arangije abonamo bane. Ngaho soma rata. arababwira ati dore ndareba abantu bane Ndareba abantu babohowe bagenda mu muriro hagati, barabohowe kandi baragenda mu muriro hagati, kandi ntacyo babaye, kandi nta na kimwe babaye. ariko ishusho y'uwa kane Ariko ishusho y'uwaka irasa n'iy'umwana w'Imana. irasa n'iy'umwana w'ikiye, Haleluya. irasa n'iy'umwana w'Imana. Yesu nahimbazwe. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Mpera Imana icyubahiro yemwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Aravuga ngo uwa kane ngo arasa n'iki? N'umwana w'Imana. Arasa n'umwana w'Imana. Yabibwiraga abatware bari aho bamukikije, bari bazi ko bari buserebure, bariya barimo bashya bakongoka, batungurwa no kubona ayigadata we. Ariko mana, hari abantu baduteza iminsi tubabanaho kandi tubabanaho neza. Yo data we, iwe yaba we. Yambwira abantu ngo ntabwo narenze ibimanyu by'amacupa ngo iby'ibicuma bizankura umutima. Mwabaye mute? Ikize Yesu nashimwe. Amina. Yesu ahimbaze. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Haleluya. Ngo yigira hafi
yigira hafi, arasobanukirwa, yigira hafi, aritegereza, aza kureba ibyabaye, asanga abana nibataraga, asanga abana barikunze, asanga bararyoshye mu muriro, asanga yabadatawe. Ariko mwari muzi ko ati cyo turusha abandi, icyo nicyo turusha abapagani, nta kindi mutagira ngo hari ikindi, icyo nicyo tubarusha abapagani, guhorana amahoro ya Kristo igihe wakabaye uyabuze. Igihe wakabaye uyabuze akaba ari bwo uyafite, akaba ari bwo uyafite, akaba ari bwo uguwe neza, akaba ari bwo unezerewe, abantu ukababera inshobera amahanga, ukaba ikimenyetso kigirwa impaka, bakajya bibaza gute ibiriya bibaho. Bibaho kuba Kristo, bibaho. Mana yacu nihabwe icyubahiro. amina, Haleluya, amina, haleluya, amina, amina, haleluya. amina. Iki hari ubwihisho. Ifundi mwese murayizi, ifundi ni akanyoni gatoya cyane kiyugamira munsi y'urukoma rudapfumutse, hagwa cya gitonyanga cy'imvura kigukubita nawe ukagira ngo nakabuye baguteye, gikubite ku rukoma, ifundi iriheba, iravuga ngo narokotse byinshi ariko aya macumu yose inyarokoka. Birakubita kera kabaye, itegereza ko icumu rigahinguranya kakarangiza karaheba, kikora mu tubaba karikunda, karavuga ngo aya macumu yose aratikagura jewe nukungana nukundeshya, none si igihe yatekaguriye ko atampinguranyije ngo anyice. Karihindukirira karavuga ngo burya bwose wifitiye ubwihisho. Haleluya, Burya bwose wifitiye ubwihisho. Niyo mpamvu aya macumu atagutikaguye ngo aguhinguranye urangire. Subira mu mateka yawe, subira inyuma, ntabwo rebayo, subirayo urahazi. Ibuka bya bindi wahuye nabyo bikagutikagura impande zose. Kuki bitaguhinguranyije ngo wibagirane ku isi y'ababaho? Kuki ukiriho? Erega hari ubwihisho, hari umwami ukubereye ubwihisho, hari umwami ukubereye ingabo igukingira. Niyo mpamvu uriho. amina, Yesu nahimbaza, amina. Mana yacu nishimwe. Haleluya. Tuzamure Mana yacu icyubahiro. Haleluya, amina, amina, haleluya, amina, haleluya. amina. Imana irakuzi, ikumenye nkuko yamenye bariya basore. Imana nikumenya nta na kimwe uzaba. Yesu nahimbaza. Haleluya, amina, haleluya, haleluya, amina. turi abagabo bo kubihamya, Nakuri, turi abagabo bo kubihamya. Yesu nashimwe cyane, amen, Yesu nahimbaza. amina. Ndakubwira abantu ngo ubundi iyo Satani akubona mu kibazo, abona wowe n'ikibazo. Imana ayibona nyuma y'ikibazo ugisohorokamo. Nabukadineza siko byagenze, yayibonye begereje gusohoka mu kibazo, ariko mbere ntiyabonaga Imana mu kibazo, ahubwo yabonaga umuriro, nabo abona gushya no gukongoka, atungurwa no kubona kubaho kwabo. Yesu nashimwe, Amina, haleluya, haleluya. Satani rero mbere y'ikibazo abona twe n'ikibazo, akaba ategereje ko kiturangiza. Imana yibona nyuma tugisohorokamo. Ibyo mbigereranya nuko wafata ariya cupa ribonerana, nturibona ko ribonerana, ukaripfundurukanagamo ubunyobwa cyangwa ibigori, ukaripfundikira ukaritereka, nta kibuza inkoko kuza ifite apeti. Uvuze ngo iki? Nta kibuza inkoko kuza ifite apeti, izi neza ko ni dondi ikigori ikakimira cyangwa ikinyobwa, ikihanukira ikadondi icupa, ikavuga ngo nibeshye icyerekezo si iki, ikagaruka hari ikihanukira ikadondi icupa, ikavuga ngo nibeshye si iki, ikagaruka hari ikihanukira ikadondi icupa, yarangiza ikikubura ikavuga ngo ibi ntibiribwa. Amina. Ikikubura ikigori kigasigara kidegembye, niko abarundi bavuga kugubwa neza no kunezerwa, ngo uba widegembye. Ikigori kigasigara muri ayo mahoro. Muciye umwuka barokore, nyamara ndimo ndavugana n'abarokore. Mwaciye y'umwuka twajyanyera, iyo ni imvugo shusho ikizi. Ni muciye umwuka. Iyo Satani akubona mu kibazo
azi ko agiye kugucakirana n'ikibazo akakurangiza akihanukira agacakirana n'ijambo nsanga muri Zaburi rivuga ngo Uwiteka yohereza marayika we akabambira amahema kutugota ngo ndakuturinda. Amina. Akavuga ngo nibeshye reka ngaruka akongera agacakira cyane agacakirana n'irivuga ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu ngo ni ku Uwiteka ajya gota abantu. Haleluya. Akavuga ngo nibeshye reka ngaruka akacakira cyane akadonda agahura n'irivuga ngo izina rya Yesu ni umunara muremure umukiranutse ahungiramo agakomera. Amina. Yarangiza akikubura ugasigara widegembye ikibazo ukakiva muri feza y'indobano. Mwabaye mute? Yo bavuga ngo iki ibice 28 umurongo waho ngira ngo ni uwa 10 wagiyeyo tukumva rero. Yobu 28 umurongo wa 10. Ica imikorongero. Ngo iki? Ica imikorongero mu bitare. Oya. 28. Ekanze. Yesu nashimwe. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Uwo murongo uravuga ngo nimara kugeragezwa nzavamo ndi feza. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Uyu mubiri numara kungerageza nzavamo ndi ikiyemwe ndi feza. Ndagira ngo nkubwire ngo poromosiyo y'abarokore niba utarabimenya no guca mu bikomeye. Niyo poromosiyo y'abarokore niko kuzamuka k'umukristo. Njya mbwira abantu ngo iyo utarakarangwa ntuhumura nta nubwo uryoha. Mwabaye mute? Ego havuga soma 23:10. Yego. Ego. Izi nzira ngira gute? Izi nzira nyuramo nizimara kungerageza nzasohokamo ndizahabu. Yesu nahimbaza. Amen. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Haleluya. Ndarahubwira ngo hari ibyo nyuramo byaba bikomeye ndagira ngo nkubwire ngo uzabisohoka muri zahabu. Uzabisohoka muri zahabu. Navuze ngo iyo utarakarangwa ntuhumura nta nubwo uryoha. Ikizi ntuhumura nta nubwo uryoha. Ninde wagirira peti ifarini ikiri mu gipapuro hari? Ari umuntu yigirira peti? Ari uyikenera? Irahumura se? Ihisemo kuguma hariya. Icyakurikiraho n'ukujyamo inyo bakayimena mu rutoki. Ariko yemera kumanuka hariya mu madara ikajyanwa bakayikura mu gishashi bagasuka mu isafuriya bakamenamo amazi bagaponda ifite ijwi yavuga ngo muranyishe birarangiye. Ariko hirya y'ibyo haba hari ibindi. Ngo iki? Bagakanda abakata amandazi bakayaringaniza, abakaraga capati bagashyiraho n'akabando kabyo bagakaraga, barangiza bagashyira ikarayi kumbabura, bagacanira bagashyiramo amavuta agatukura akabira, barangiza bagaterura amandazi bayanagama ari umweru we yageramo. Uko ashya niko ahindura ibara, uko ahindura ibara niko ahindura umuhumuro. Yarangiza agatangira guhamagara abo mu gasenta atarakandagirayo. Umuntu akavuga ngo akavuga ngo kwa Sara birimo birashya, hari agahumuro gaturukayo, hari agahumuro. Umwe akaza kubwira ati ndashaka 12 we mfungira 12, undi ati mfungira 5. Ryavuye aho se rijya kumuhamagara. Umuhumuro wamuhamagaye. Iyo utarakarangwa ntuhumura nta nubwo uryoha. Guhumura kw'abarokore nuko duca mu ruganda rwitwa kugeragezwa n'ibibazo n'ibindi, ariko iyo tubisohotsemo tuba umuhumuro.
amina Oh, yesu nahimbazwe, amina. yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Duhe Imana yacu icyubahiro bene da. Mumfashe tuyizamurire icyubahiro. Haleluya. Mumfashe tuyizamurire icyubahiro. Haleluya. amina Amina. Haleluya. Amen. Imana iguhe umugisha mama. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amina. Nkambabwire ngo twebwe je na mugabo abantu bagiye kubahagarara imbere ntabwo twaje kubabwira ngo nimwakire visa, ntabwo twaje kubabwira ngo mugiye kubaka nakangahe harya akanyina nakanye ntabwo twaje kubabwira ngo mugiye kubaka amataje, ntabwo twaje kubabwira ngo mugiye kubona amafaranga, ntabwo aho kuguha ifi nzakwigisha kuyiroba uzahora uyirya, ndakubwira ikizatuma ubona Imana. amina Yesu nahimbazwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Abarokore bakeneye ibyoroshe reka ntabwo tuzahora ku mata, tugomba kuguruguna n'amagufwa tukaba abantu bakomeye bazakomeza abandi igihe ibihe bikomeye. amina Yesu nashimwe. Amen. Abantu bakeneye ibintu byoro nta butisiga, nta muntu wisiga atakarabya aranuka we. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Uzaza kubwira ngo ibibazo birarangiye, ngo ndabona ngo ugiye kubaho mu mahoro, arakubeshya, aragushuka. Amahoro y'umurokore nuko aca mu bikomeye, intsinzi y'umukristo nuko aca mu bikomeye. Uzasome n'abatubanjirije bose ntawaciye mu byoroshye, baciye mu bikomeye. Uyu munsi nizo ntwari tuvuga. Yesu nashimwe. Amina. Uyu munsi nizo ntwari tugira dutayemo, nizo ntwari tuvuga. Ubonye ngo Dawudi yewe ubonye ngo Dawudi disi. Yesu nashimwe. Amen. Imana ntiyari yamuvuzeho rata, ntabwo yamuvuzeho. Imana yabwiye Samweli mu bice 13 bya Samweli wa mbere murongo wa 14 ibwira Samweli iramubwira ngo uzageza he kuririra Sawuli kandi namugaye nkawe ngikeneye. Yesu nahimbazwe. Iramubwira ngo niboneye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka. Niboneye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka. Ibyuzuza muri Samweli wa mbere bice 16. Iramubwira ngo uzuza ihembe ryawe amavuta nkutume mu muryango wa Isayi kuko niho nabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nifuza. Samweli arayibwira ngo Sawuli nabimenya azanyica. Imana iramubwira ngo jyana inka ugende ugiye gutamba igitambo yewe. Uhamagara Isayi umubwire ngo abahungu bawe bose baze ku gitambo ubundi ndakwereka uwo nshaka. Aragenda ageze kwa Isayi, Isayi ngo amubona ko bamenya yaje mu rugo rwe kandi ari umuntu udasanzwe, bamenya ni umuhanuzi muri iki kinyejana cyacu. Ngo amukubita amaso abona si umuntu usanzwe. Samweli aramubwira ngo iyeze weze n'abahungu bawe maze muzane ku gitambo. Yesaya aragenda arabeza, ariko nawe ahinda umushyitsi avuga ati Imana hari icyo ishaka mu muryango wanjye. Arabeza arangije Yezu uwo yizeye nawe abari washyira imbere umuntu witwa Eliyabu. Bibiri irahamya ngo yari imfura, yari afite igihagararo, yari afite uburanga. Ngo atunguke hariya Samweli nawe areba nk'abantu disi, aravuga ngo dore uwo utika yimikishije amavuta rwose n'uyu. Imana ikomanga kuri Samweli iramubwira ngo Samweli we erega sindeba nk'uko abantu mureba, sindeba nk'uko abantu mureba. Abantu tureba ku cy'inshuti, abantu tureba kubifatika kugira ngo tukubahe. Tuzareba kubifatika, tuzabaza ngo famu yiba hehe, irimo inka zingana iki, atuye hehe, hanyuma abana be bigira hehe, mu mashuri ya hehe. Abantu tukubaha duhereye kubifatika, ariko Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe. Imana ishimwe itatwubahira ibifatika, ahubwo itwubahira umutima. Umutima uyubaha, umutima uyicira bugufi, umutima uyihindira umushyitsi. Ngo Imana ntabwo izawugaya. Yesu nahimbaza. Amen. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Ndamubwira ngo namugaye. Ariyongeza muri Kashama baramugaye, muri Kabinadabu baramugaye, abahungu bose arabahetura barindwi. Samweli aramubaza ati abahungu bawe naba nta wundi wabasigaye? Ikigaragara
Yesayi yari yarakuye ibyiringiro kuri bucura bwe. Yaramubwiye ngo hasigaye umuhererezi, ngo icyo akora aragiye intama. Bivuze ko nta kandi kamaro agomba kuba umushumba gusa, icyo akora aragiye intama. Umva itangazo ngo utangarize. Wari uzi ko hari abantu bagiye gusigara bacunze itongo ryawe, Imana yarakwimuye ikagutereka ahandi, bo bakakubarizaho bakuzi. Babwiye ngo mbwira iteraniro ryose ninshaka mbwira umwe. Nakubwiye ngo hari abantu bagiye gusigara bacunze itongo ryawe, ari ryo bahanze amaso, kandi Imana yarakwimuye ikagutereka ahandi. Bahanze Dawudi amaso, baramubona nk'umushumba w'intama. Imana yaramwimuye imutereka ku ntebe y'ubwami bwa Isirayeli. Imana iramubona ari umwami, abandi baramubona nk'umushumba. Hari abantu bagiye guhanga amaso itongo ryawe, bakubona hahandi Imana yarakwimuye, yaragushize aha. Amina. Samuel aramubwira ngo uwo rero uvuga utyo atarakandagira hano ntabwo turi bujyane ku gitambo, ni turi busangire rega, ni mumutumiraze. Buri muntu wese agira uwahuje nawe umuhamagara. Dawudi ntamasigira umushumba mugenzi we aritaba, araza agitunguka hari Imana ihamiriza Samuel iramubwira ngo nuwo. Icyo si ikirato, icyo si ikirato, nuwo. Kabiri iramubwira ngo mwinjize mu nzu, upfundura ihembe ry'amavuta urimududubirizeho imbere ya se na bene se. Gatatu Bibiliya irahamye ikavuga ngo yari umusore w'inzobe w'uburanga, unkurireho ibyo wishuka ngo uri mwiza. Dawudi yari mwiza ijana kuri njye. Ndavuga ubuzima bw'abakorera Imana, kandi ubwo ninjiye ndimo ndabaha isaso, nidukomereza aho turinjiraho mu buhamya gatoya. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amina. Dawudi bamusukaho ihembe ry'amavuta bakiri mu manuriraho gutyo, umwuka wera aramanuka arabihamya ngo arabuzura cyane. Yesu nashimwe cyane. Ariko Dawudi yankoreye akantu keza nkunda. Uzi ko atababwiye ati nsukaho amavuta mubibona, nuzuye umwuka wera mubibona. Murabona aya mavuta nayasubirana mu ntama. Reka da, yahagurukanye amavuta yasubira mu ntama. Araragira. Amavuta niba yahubukana, amavuta aratozwa, akarerwa, akagirwa inama, agahugurwa, akayobora, akazagera ku rwego. Amina. Yesu nahimba. Amina. Haleluya. Haleluya. Dawudi asubirana mu ntama araragira. Arangije ndimo kubabwira ubuzima bw'abakozi b'Imana, ibyo banyuramo nibyo bizabagira bakomeye. Dawudi araragira, tugeze mu bice 7. Harambwira ngo Yesaya abwira Dawudi, aramubwira ngo fata insimba z'amavuta 10, ufate n'inge mujye murire bakuru bawe, hanyuma izo nsimbu zishira umutwaro bayoboye, hanyuma uramutse bakuru bawe uzumbwira amakuru yabo n'amakuru y'urugamba. Dawudi intama zigira umushumba mugenzi we, aragenda agezeyo abitsa umubitsi w'ibintu, za nsimba z'amavuta 10 n'ibindi byose bamuhaye, anyarukira ku rugerero ajya kuramutsa abakuru be. Agezeyo akibaramutse bakivugana, haguruka uwitwa Goliyati w'umufilisitiya w'Igati, ngo atangira kubakomera cyane, ngo arababwira ngo nsuzugwe ingabo za Isirayeli. Arababwira ngo niba mumva muri intwari, mwihitemo umugabo azahangane nanjye, nanyica aba bose bazaba abagaragu banyu, ariko nanjye nimwica muzaba abagaragu bacu. Abisirayeli bashubwoba, Sawuli yarahari, imfura yiwabo wa Dawudi n'ubuheture bose baraho ngaho. Bashubwoba batangira kuvuga ngo aho murabona uriya mugabo ahagurukijwe no gusuzugura ingabo za Isirayeli. Igihe barimo babivugaga bajya kwicumita mu buvumo nk'ako bari babimenyereye. Igihe yigaragambyaga abatuka, bo bajyaga kwihisha mu buvumo. Bariho bagenzi imigongo, Dawudi arasimbuka bazumwe, aramubaza ngo ari kuzicu ya Mufilisitiya utarakebwaga kuri igitutsi ku Isirayeli, bazamugirira bate? Barimo bamusubiza, hahindukira Eliyabu mukuru we, aramubwira ngo nzi ubwibone bwawe n'agasuzuguro ko mu mutima wawe, ko icyakuzanya ari ukureba urugamba. Aramubaza ngo none se bwa butama wabusigiye nde? Ndagira ngo nkubwire ngo ushaka kuguca intege azakwibutsa inkomoko yawe n'uriwe. Amwibutsa habarizwa atagomba kurenga. Bwa butama wabusigiye nde? Ko icyakuza
nkuzanye ari ukugira ngo urebe urugamba wowe icyawe ko ari hariya hano wazanywe n'iki Dawudi atuje abantu bazakorera Imana ntibasakuza atuje aramubaza ati nta yindi mpamvu none se nagize arahindukira amutera umugongo yibariza undi aramubaza tuzicura mu Filisitiya tarakebwaga kuri gitusi ku Isirayeli ese bazamugirira bate ndagira ngo nkwibutse inshuti yanjye hari ibikeneye kuguca intege hari ibikeneye kukunaniza kandi bizakunaniza biciye mu zihe nzira nuko uzabiha umwanya wo kwisobanura imbere yabyo igihe cyose uzaha umwanya wawe kwisobanura ku kintu uzamenye ko utsinzwe ariko intego yo kugera kure yawe ni ugutera umugongo ibishaka kuguca intege uzagera kure Dawudi amutera umugongo yibariza abandi babona ubutwara bivugamo barangije babijyana kwa Sawuli ngo abyumve biramurenga arabaza ngo uwo nguwo yaba ari mwene nde Abuneri aramusubiza ati mba nkuroga sinkamenye uwo ari barabaririza ngo basanga ni mwene Isayi w'i Betelehemu barangije bamutumaho Dawudi agitunguka imbere ya Sawuli yamusuzuguje ijisho aramureba aramusuzugura cyane amugeze imbere yaramubwiye ati ko ndoruru agasore kumugenda kandi uriya yamenyereye intambara kuva abayeho ese uzamushobora ute ndagira ngo mbibutse abarokore mukeneye ubuhamya mu buzima bwanyu hari ibintu mutazatsinda mwasenza y'itatu mutazatsinda mwasenza y'irindwi mwasenza ya 40 ahubwo mukabitsindisha kubyibutsaho Imana yabakuye amina mukabitsindisha kubyibutsaho Imana yabakuye bikaba intwaro yo gutsinda Imana yacu nihabwa icyubahiro amina haleluya haleluya amina haleluya amen Imana iguha umugisha Yesu nashimwe cyane amen haleluya amina cyatumye Dawudi ava imbere ya Sawuli agatsinda ko gasuzugura yaramusuzuguye utekereza ko arakaye akimara kumubwira ati ndabona uri agasore kumugenda karaba uriya yamenyereye intambara uzamushobora ute Dawudi yahagaze imbere ya Sawuli aramubwira tumva databuja narindagiye umukumbi w'intama za data idubu riraza ricakira umwana w'intama ndarivumbukana ryambura umwana w'intama musubiza mu mukumbi rishatse kumvumbukana ndicakira kananwa ndarivutagura ndaryica intarije yo narayifashe ngira ndatanyagura aramubwira ati ubwo Uwiteka yandokoye munsi intare n'idubu azandokora no mu maboko y'Umufilisitiya utarakebwe wasuzuguye ingabo z'Uwiteka ntabwo yazibonaga nk'ingabo za Isirayeli ahubwo yazibonaga nk'ingabo z'Imana Imana ikubona nk'umwana wayo haleluya ngwiki Sawuli ayiwe ngira ngo yaratekereje asubiye mu bwenge bwe yisuzumye asanga nta rukwavu yatanyaguye asanga nta n'inkende yatanyaguye asanga akana katanyaguye intare ni inyamaswa ikaze idubu ni inyamaswa ikaze arishaka aravuga ati ubugewe mbarizwa he icyubahiro cyanjye ko gitakaye nagira ngo nkubwire hari abazakenera kwitirirwa ibyo wakoze ntaho bahagaze Sawuli ahita ashakisha ikiri butume icyubahiro cye kitagenda Imana iguha umugisha aratekereza abona ubutwari bw'umwana aravuga ati aramwica pe ariko namwica agenda asigara he aravuga ati kanigire inama aka kana reka nkambika imyambaro yanjye nkaha amafurebo yanjye nkaha icumu ryanjye n'agacumu intwaro zanjye zose nzigaye nikaramuka kishe Goliyati nibura abantu bazavuga bati yatagira intwaro za Sawuli ntabwo yari bumushobore nibura ngarukana ko ntavirama hari abantu bakeneye kwitirirwa ibyo wakoze nta cyabavuna ngwiki Dawudi arabyambara amaze kubyambara ngo atambuka arya ngo yumva sibye bitari ibyawe urabizi wabikuyemo ikirenge ese iyo bicara banegura umuntu
mwene so musengana nawe ukenyegeza ubutacanye incira niva muzayirokoka. Ibitari ibyawe ntubizi, wabikuyemo ikirenge, wabivuyemo. Yesu nahimbawe. Haleluya. Dawudi ngo yumva sibye, arangije agira ati arabyiyambura, arabimusubiza, afata amafurebo y'icumu n'agacumu arabimuha, arangije yifatira ibye. Ndagira ngo nkubwire, jya ugenda nkawe. Gideyoni ndamwemera, nemera inkuru ya Gideyoni ibice 6 uhereye haruguru ku murongo waho wa 12 ukamanura, ngo Imana yasanze Gideyoni arimo asekurira ingano mu muvure basekuriramo. None se umuvure wari wabaye isekuru, wari wabaye ingano, nako wari wabaye isekuru ngo asekuriremo, ko umuvure bawengeramo. Ariko iyo byakomeye, abana b'Imana bakora ibikomeye kugira ngo bagere ku bikomeye. Yesu nahimbaza. Haleluya. Amina. Haleluya. Ngo Imana isanze Gideyoni iramureba uburyo ajya guhumba aha abamidiyani bazengurutse batwitse ingano, wakajya guhumba kugira ngo abashe gukiza bene wabo. Yarangiza ngo akabura naho abisekurira, ngo akabisekurira mu muvure. Ngo Imana iramwitegereza iramubwira ngo uraho wa munyembaraga we, kandi ukagira n'ubutwari. Nawe aheraho arayibwira ngo amateka yawe twumvishije, ibikomeye wakoreye basogokuruza ibihe, twebwe ko tubayeho nabi, kuki ubuzima tububayeho. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Imana iramubwira ngo noneho haguruka wowe, genda uko imbaraga zawe zingana, kandi nanjye nzabana nawe. Imana yacu nishimwe cyane. Amina. Yesu nahimbaje. Haleluya. Imana iramubwira ngo gira ibintu banza gukuraho, gira abantu banza gukuraho. Iwabo hari ikigirwamana cyari cyarabaye akabaha kajya he, ise agitambira ibitambo. Imana iramubwira ngo genda utemagure kiriya kigirwamana, usenye igicaniro cyacyo, hanyuma ucanire igicaniro, ufate ya mfizi ya so uyitambire kuri icyo gicaniro. Yesu nahimbazwe. Amina. Haleluya. Yanga kubikora habona ngo kuko bari bumwice, ngo hegera ijoro, ngo arabije aragenda atemagura ikigirwamana cya Shera, asenya igicaniro cyacyo, yubaka igicaniro cy'Uwiteka, afata imfizi yase ayitambira kuri cya gicaniro. Haleluya. Ngo bucya mu gitondo ngo baragije ngo basanga Ashera yatemaguwe, igicaniro cyayo cyasenyutse, ahubwo bahabona ikindi gicaniro cyatambiweho ibitambo. Baravuga ngo ibi nta bundi wabikoze, ni Gideyoni mwene Yowasi niwe wakoze ibi ngibi. Batera kwa Yowasi baramubwira ngo sohora umuhungu wawe Gideyoni, kuko niwe wakoze biriya, musohore tumwice. Yowasi arababwira ati mbese muraburanira ese niba n'Imana yakwiburaniye ubwayo. Haleluya. Yakwiburaniye ubwayo. Nawe mubwira murokore guhagarara ugakora ibidasanzwe bizatuma n'abatubaha Imana bagaruka ku ruhande rwawe bagahamya Imana yawe. Haleluya. Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Nicyo ngo Yowasi yitiye Gideyoni ngo amwita Yerobali, ngo kuko yakiranije ibigirwamana byabo, ngo hanyuma akabitsinda. Yabikiranyije arabitsinda. Haleluya. Amina. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. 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 Imana ibwira Gideyoni, iramubwira ngo manuka ujya ku rugerero rw'Abamidiyani, kandi nzabana nawe. Abaza Imana ngo ikizatuma menya kuri bubane nanjye ni ikihe? Arayibwira ngo ndagusaba ibimenyetso. Arayibwira ngo ngiye kuraza ubwoya bw'ingamiya hanze, hanyuma nisanga bwumye bukaragashiye, ahandi hose haneteshejwe n'ikime, zamenya ko ari we Imana izabana nanjye.
abikoze asanga ngo waba uvuna bukavunika, ntabwo yanyuzwe. Aravuga ati wemere nkugerageze kabiri wihangane. Arayibwira ati noneho ndaburaza hanze, nimbukamuramo amazi akuzura imbehe, ahandi hose humye nta tuzi duhari, ndamenya ko ari we Imana izabana nanjye. Imana ngo ibigenza gutyo. Irangije avuga ngo noneho manuka ujya ku rugerero rw'Abamidiyani, ngo kandi niba utinya jyana n'umugaragu wawe. Ngo bamanukana n'umugaragu we, ngo arangije ngo ari hafi kugera ku ihema ry'Abamidiyani, ngo abari imbere mu ihema ngo bararota. Umwe arakanguka arotorera mugenzi we, aramubwira ati mbonye irobe ry'umutsima w'ifu ya sayiri riza ryihirika rikubita ihema ry'Abamidiyani, ngo ngiye kubona mbona riguye rigaramye. Mugenzi we aramusobanurira, aramubwira ati wo nta wundi, iyo ni inkota ya Gideyoni mwene Yowasi. Iyo ni inkota ya Gideyoni mwene Yowasi. Gideyoni abaritaye mu gutwi. Arangije asubira inyuma. Imana iramubwira ngo noneho toranya ingabo muzajyana, fata ikondera urangurure utoranye ingabo. Abantu bose bashaka kujya ku rugamba baraza. Bamaze kuza ngo Imana ibona ni igihiriri. Irangije ibwira Gideyoni, iramubwira ngo hagarara muri iryo teraniro ry'abo bantu bose, rangurura uvuge ngo wasize arambagije umugeni ataha ajye kurongora, uwaguze umurima nagenda ajye kuwahinga. Abarambagije bose basohokamo, abaguze imirima basohokamo. Imana iramubwira ngo nanone baracyari benshi, mutagira ngo na maboko yanyu azaba bakirishije cyangwa azaba bayahaye igihugu. Iramubwira ngo nimumanukane ku kagezi nabo bose. Mumanuke ku kagezi, nimugera ku kagezi abari bwuname gutya bagapfukama bakaja nk'imbwa ubashyire ku ruhande. Abari bukarabe ibiganza byabo bakabyeza bakayora amazi bakanywesha ibiganza nabo bashyire ku ruhande. Barangije abo bose bamaze gutandukana, naguye ibibindi mukazunguza muri zaka hejuru, mukavuga ngo kubwo Uwiteka na Gideyoni mwese muzamenagura ibibindi, muzunguze muri zanyu muvuge ngo kubwo Uwiteka na Gideyoni. Nashatse kuvuga iki? Mva kuri ya nkuru ya Dawudi, nashatse kuvuga ngo wowe ni Imana, jya ugenda nkawe ni Imana yawe. Imana ibane nawe nkawe, Imana ikorane nawe nkawe. Dawudi ngo yumva sibye, arangije abikuramo, amaze kubikuramo abisubiza Sawuli. Arangije yifatira inkoni y'abashumba, arangije afata imvumba y'abashumba yikubita mu kwaha, aramanuka ngo yerekera mu nzira y'igihangange cyaturukagamo, ngo agere mu kagezi, ngo atoragura utubuye tw'utubuyenge dutanu, atwikubitira mu mvumba y'abashumba, maze ngo arerekera. Ngo igihangange kiza gikebaguza kimushakisha, ngo kimukubita amaso kimukenda mu izina ry'Imana zabo, ngo kiramubwira ngo unteranye inkoni ndimbwa, ndakwica ngo uce igihanga inyama zawe n'iz'Abisirayeli nzigaburira inyamaswa zo mu ishyamba n'ibisiga byo mu kirere. Dawudi nawe ntiyazuyaza, aramusubiza tunteranye icumu n'agacumu, ariko ngo uteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli wasuzumye. Haleluya. Aramubwira ati ndakwica ngo uce igihanga inyama zawe n'iz'Abafilisitiya ndazigaburira inyamaswa zo mu ishyamba n'ibisiga byo mu kirere. Umwana w'umuheburayo ntiyazuyaza, akuramo ibuye mu mvumba, ariko bitamo umuhumetso. Ko musoma Bibiliya, iryo buye rishushanya nde? Bibiliya irambwira ngo ibuye abubatsi banze ngo niryo ryabaye rikomeza imfuruka. Azamura izina ry'umwami wanjye, ariko bitamo umuhumetso witwa kwizera. Arazamura, araregera, arizera, buri gihangange abona Imana n'ubutabazi bw'Imana. Arakera ibuye rigenda rivuza ubuhuha, yikocora mu gahanga ahantu hasigaye akanya hano, rirarigita. Igihangange ngo bajye kubona babona amaguru agiye hejuru, kirunda hasi.
Dawudi yihuta vuba mukandagira ku gikana kuri inkota yayimucisha igihanga aramuhorahoza azamura igihanga cya Goliyati imbere y'abisi. Haleluya. Dawudi azengurukana intsinzi azengurukana intsinzi. Mu bice 18 umurongo waho wa 6 inkuru mutanga mu mudugudu abagore barayakira. Hari abagore bazi kwakira inkuru kandi bakazibara neza, ataramesha atari amatiko, atari ubudodo, ari inkuru zikiza. Abaye muti Bibirambira muri Zaburi ya 68 umurongo waho wa 12 ngo umwami yatanze itegeko ngo abagore babe benshi abamamaza ubutumwa bwiza. Yesu nashimwe. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Haleluya. Abagore inkuru bayakira ya Dawudi yo kwica Goliyati igihe cy'iminsi myinshi yarabazengereje, barayakira bokabyara, barayikayakaya, bayihimbamo inkuru, barayigarura, baravuga bati pana dije mu ndirimbo we wayiteye bwa mbere arayizamu, aravuga ati Dawudi yishe inzovu, abandi bakikiriza bati Sawuli we yishe ibihumbi. Ikisi icyo si ikiratorata. Yesu nashimwe. Amen. Yesu ahimba. Amina. Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Utekereza ko Dawudi yakoze ibyo bikamubera umunyenga agahita bumwana? Uzi ko byagenze? Bihereye aho ngaho aho kuri 18 yahise atahana na Sawuli ngo bakubitane na Yonatani gutya, ngo Yonatani amukunda nkuko yikunda, ngo umutima we uhinduka nk'agati gakubiranyije n'uwa Dawudi. Ngo arangije yikura inkota yarayimuha, afata umwitero warawumuha, afata umushumi yakenyezaga arawumuha. Ngo barangije ngo barakundana bya bindi bigeraho basezerana isezerano ko ntawe uzahemukira undi. Reka nkubwize ukuri, haba ibikurwanya hari ubutabazi bw'Imana. Amina. Aho Dawudi ngo aho Sawuli yamutumaga yagendaga yambaye iyo myambaro Yonatani yamuhaye. Yesu nahimbaye. Haleluya. Amina. Utekereza ko byabaye amahoro bikigera muri 19 aho gaho niho Sawuli yatangiriye gushaka kwica Dawudi. Dawudi ngo ari imbere yarifashe inanga arimo amucurangira disi, ngo abadayimoni bajyaga bamuzaho akamucurangira bakamuvaho. Arangije ngo ishyari riramwinjira, ngo abagore baririmbye ko yishe inzovu, ngo we yishe ibihumbi. Ngo ubwo Dawudi agiye kuba umwami mu cyimbo cye. Umwana arimo aramucurangira afashe icumu ararirekeye kuri mutera, ngo Dawudi arazibukira ngo rishita igisika. Guhera Dawudi atangira urugamba rwo kurara hanze no kuraraguza no kubundaguza. Utekereza ko Imana itari imuzi? Yari muri training kugira ngo azavemo ari umuntu ushyitse. Barakore murantangaza muhunga ibibazo ngo bigende bite? Murashaka gupfa kuzuka mutapfuye pfa. Umwana hera aho ngaho arabundabunda. Igihe kimwe ngira ngo ni ku bice 21 aho ngaho ngo yamaze iminsi irenga 3 ari mu ishyamba. Ngo abwira Yonatani aramubwira ngo sarashaka kunyica. Aramubwira ngo kugira ngo sanyiyicire, urabizi we turi inshuti, nyirangiriza n'ubundi. Yonatani aramubwira ngo ntibikabeho. Ambusezeranye isezerano aramubwira ati genda wihisha ahantu hafi y'igitare, nanjye ndaza kumva icyo data atekereza ko akomeje kugushaka kukwica, hanyuma nzaza nkubwire. Arangije ngo abwira se hamyaze iminsi 2 Dawudi aticara mu mwanya we. Isi aravuga ngo ese mwe mwene yo wasari hehe ko atarimo kwicara mu mwanya we, kuko yari yamubwiye ati ndaza kumuneka. Aramubwira ati yambwiye ko babo hari iminsi mikuru. Aravuga ngo mukuru we yamutumiye ngo ajyeyo, ati hanyuma muhuruhishya ngo ajyeyo. Aramubwira ngo wa mwana w'umugore we wakivume we ntabwo uzigera ukomera, mwene Yesaya akiriho kandi azapfa nta kabuza. Aravuga ati mu muntu mirire ajya gutera Yonatani, kuko yaramubwiye ati ariko Dawudi araziriki yakugize ati ko yakugiriye neza, urashaka kuvusha amaraso atariho urubanza kubera iki? Sawuli ngo aterura icumu ajya kuritera Yonatani. Muhungu we nibwo Yonatani yamenye ko bikomeye.
bari bahanye Siri na Dawudi. Aramubwira ati nimfora umuheto nkawurekera ukagwa hano nkabwira umwana tugendanye ngo genda ubutore uzamenye ko data akomeje. Arawurekera arasa ahantu arangije abwira umwana ati genda uwutoragure. Umwana aragenda arawutoragura aramubwira ngo subira mu mudugudu. Amaze gusubira mu mudugudu Dawudi asesuruka aho yari yihishe ngo ahoberana na Yonatani ngo barariranya ngo ariko Dawudi arahogora. Ntabwo yari umwana w'Imana, arahogora ngo amwegetseho umusaya arahogora. Dawudi ntiyari umwana w'Imana. Dawudi Imana ntiyamukundaga. Dawudi ntiyamushakaga Imana. Ntiyagira ngo azabe umwami se ntiyari yabivuze. Kuba hari icyo Imana yakuvuzeho ntabwo bizakubuza guca mu bikomeye ariko biragutegurira kuba ukomeye. Biragutegurira kuba ukomeye. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. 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 Amina. Ubuzima bwa Dawudi buragoye. Usomye izo inkuru ze yamushingiye Mikali atari ukugira ngo amukunda ahubwo ashaka kumutega umutego w'ukuntu azapfa. Umunsi umwe Mikali aza kumenya ko Dawudi bari bumwice arangije ngo afata igishushanyo aracyorosa anyuza Dawudi mu idirishya amumanurira inyuma. Dawudi arahunga baje kwica basanga si Dawudi. Uratekereza? Utekereza abahanuzi bose bashira kubera Dawudi? Uratekereza ngo agenda akagera kuri Abimeleki inzara imwishe amazi igihe atarya ngo noneho nta n'inkota yari afite ngo ahageze ngo abwira umutambyi Abimeleki ngo aramubaza ngo ese nta mutsima waba uhari? Abimeleki ngo aramubwira ngo nta mitsima y'abantu rusange ihari ngo ahubwo ihari niri imbere y'Uwiteka ngo kandi amaburaburizo izari iribwa n'abantu batiyandurishije abagore. Dawudi aramubwira ati iminsi ishize ari 3. Uzasome Bibiliya ntabwo ari giye uvuza ibitabo. Yaramubwiye ngo ibikoresho byacu ni amahoro. Ngo iki? Abimeleki aterura ya mitsima ayiha Dawudi arayirya. Ayo magambo yanditswe no mu nkuru za Yesu muri Luka 6 abwira abafarisayo n'abasadukayo arababwira ngo ntabwo mwasomye ibyanditswe uburyo Dawudi yinjiye mu nzu y'Uwiteka akarya imitsima yamuritswe kandi atari umutambyi nyamara ntagibweho n'urubanza. Yesu nahimbazwe. Yesu nashimwe. Amina. Haleluya. Amina. Nkubwira urugendo rwa Dawudi nkubwira ngo ikizatuma Imana ihabwa icyubahiro nibyo uzacamo icyangombwa nuko yakumenye muzabicanamo. Amina. Yesu nashimwe. Yesu nahimbazwe. Amina. Haleluya. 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 Amina. Dawudi akimara kurya iyo mitsima ngo yabwiye Abimeleki ngo aramubwira ngo se nta ntwari ihari. Ngo yari yahisha Abimeleki byamubayeho ngo aramubwira ngo databuja ngo umurimo yantumyemo n'uwikubagaho ngo niyo mpamvu ntazanye intwaro. Amubwira ati se nta ntwari ihari? Abimeleki aramubwira ati nta yindi ntwari ihari icyakora hari ya nkota ya Goliyati w'Igati. Dawudi aramubwira ati yimpereze erega nta cyaruta iyo nkota. Yesu nashimwe. Amina. Haleluya. Dawudi ava aho ngaho arangije aragenda n'ubundi yarazengurutswe n'ubundi yarahigwaga muzi ajya kujya kwa Kishi umwami w'Abafilisitiya kandi ari we wishe intwari yawo. Ngo ingabo za Kishi ziramushorera ngo ziramujyana ngo zigiye kumugeza kuri Kishi zimuri inyuma zimushoreye ngo zibona Dawudi intambuko ye. Ntabwo intambuko yawe izayoberana. Ngo baramureba ngo baravuga ngo uyu ngo si w'abagore bateye mu mbyino ngo bakavuga ngo yishe inzovu ngo naho Sawuli yishe ibihumbi ngo si we wishe intwari yacu ngo Dawudi bimugwa mu matwi. Aravuga ati hano birarangiye. Dawudi ngo agiye kugera imbere ya Kishi mama nyakugira abana Imana ijya yungura ubwoko bwayo ubwenge kugira ngo ibashe kubarokora. Ngo Dawudi atangira kwisarisha abakinnye komedi y'ubusazi arasaze aho bobye inkonda zitembye mu bwanwa bamugejeje imbere ya Kishi ngo abakuruye urugi ngo arahuriye araruharambye. Kishi arababwira ati bababwiye ko nkennye abasazi ujya kunzanira iki kigabo cy'igisazi bababwiye ko abasazi ari bo nkennye mumvanira iki kigaba. Bakimusohora Dawudi ajya kurengera mu ishyamba ahimbaza Imana. Amina.
bukeye babwira Sawuli baramubwira ngo Dawudi ari ahantu mu bitare by'igandagarizo by'amasha, aho niho yihishe. Sawuli ngo afata ingabo nyinshi ngo aragenda agiye gushaka Dawudi, ngo ahageze ngo hari ubuvumo bunini, ngo arangije ngo Sawuli ngo yifuza gutwikira ibirenge. Abami ntabwo bajya hariya hirya nk'uko twe tuhavuga, ahubwo babyita gutwikira ibirenge. Yinjira mu buvumo ngo atwikire ibirenge, yicara gutwikira ibirenge. Inyuma Dawudi niho yari ahagaze n'ingabo ze 600 zamuhungiyeho. Mwaramwongorera ngo iki si cyo gihe Uwiteka yakubwiye ko azakugabiza umwanzi wawe, murangize. Dawudi ati biragatsindwa n'Uwiteka gukora ku Uwiteka yimikishije amavuta. Ngo arunamagesa ku kinyita cy'umwambaro wa Sawuli bimugaragariza ko yakabaye amwica. Icara kirokoka. Bukeye ngo ajya kumushaka, ageze ahantu n'ingabo ze n'umugaba w'ingabo Abuneri baryama ahantu bagose Sawuli. Bose Imana ibatera feneriga barasinzira, baragona. Dawudi abaza ingabo ze bari kumwe, arababaza ngo mbese ninde turi bujyane mu ngabo za Sawuli? Uwitwa Abishayi aramubwira ngewe turajyana. Ngo barajyana na Abishayi, bagera mu ngabo bose basinziriye bagona. Ngo icumu n'urunywero bya Sawuli byari ku musego aho yerekeje umutwe. Abishayi abwira Dawudi ati nyemerera muti kuri icumu rimwe mpamanye n'ubutaka, sinongeramo irya kabiri, Uwiteka yakugabije umwanzi wawe. Dawudi aramubaza ati mbese uwo watsindishije umuheto wawe we ukamufata mpiri wamwica? Aramubwira ngo biragatsindwa n'Uwiteka kuramburira ukuboko ku Uwiteka yimikishije amavuta. Aramubwira ati ahubwo terura ririya cumu rye n'urunywero twigendere. Barariterura baragenda, bageze ku wundi musozi ahagarara mu mpinga y'umusozi akomera Abuneri umugaba w'ingabo. Aramukomera ngo Abuneri we, mbe nturi umugaba w'ingabo? Ntitukubaha nk'umugaba w'ingabo, uri intwari ndabizi. Ese icyakunanije kurinda shobuja ni ikihe? Aramubwira ati ndahiye Uwiteka n'ubugingo bwanjye, wari ukwiye gupfa. Aramubaza ati icumu n'urunywero bya shobuja birihe? Akivuga cyo ngo Sawuli yumva ijwi rya Dawudi, ngo aterura ijwi araboroga, aravuga ngo iryo jwi si iry'umwana wanjye Dawudi? Aramubwira ati ndushije gukiranuka kandi nta kizakubuza kuba umwami wa Isirayeli. Haleluya. Ihanganira ibyo unyuramo, n'abatubaha Imana bazakwaturaho amagambo y'ubutsinzi. Amina. Bazakwaturaho amagambo y'ubutsinzi. Ikizi ibishoboka nzabaha ubuhamya. Mwabaye muti komera ku Mana yawe, aho wasuzuguriwe Imana izahaguhera icyubahiro. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. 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 Ibyo byose byaje kurangira Dawudi aba umwami wa Isirayeli, yicara ku ntebe y'ubwami. Yesu nahimbaza. Amen. Haleluya. Haleluya. Ariko Dawudi ajya avuga amagambo nkunda katibagirwa aho yavuye, aho Imana yamunyujije. Ajya avuga amagambo ari muri Zaburi 143 murongo wa 5 aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, ngo nibwira ibyo wakoze, ngo ntekereza imirimo y'amaboko yawe, ngo maze nkuramburira amaboko. Amina. Umutima wanjye ngo kugirira inyota, ngo nkuwe igihugu kirembejwe n'amapfa. Kwibuka iby'Imana yakoze bidutera urukundo rwo gukunda Imana no gukomeza kuyikurikira. Amina. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Dawudi ajya avuga amagambo amfasha muri icyo cyubahiro, muri uko gukomera kose, muri ibyo byose Dawudi ntiyigeze yibona, ntiyigeze yishyira hejuru ngo yumve ko hari icyo ari cyo. Musaso y'amagambo y'ubuhamya bwanjye habamo ayo magambo. Igice cya 39 murongo waho wa 6 kugeza ku wa 8, Dawudi yabwiye Imana, arayibwira ngo dore wahinduye iminsi yanjye nk'intambwe z'intoki, ngo igihe cy'ubugingo bwanjye imbere yawe ni ubusa, ngo umuntu nubwo akomeye ngo ni umwuka gusa, ngo ndetse bahita bameze nk'igicucu, ngo umuntu yiruhiriza ubusa, ngo akarundanya ubutunzi, ngo atazuzabujyana. Aya magambo yabaye ubuzima bwanjye, icyama ukayumva. Aya magambo yagendeyemo yakurinda guhemuka muri iyi si. Wagenda utunganye kandi ukiranukira Imana. Ntacyo wazifuza cyundi ngo uvuge ngo hari yaba cyabi cyanjye.
wanyurwa n'ikimana iguhaye. Yesu nahimbara. Amina. Yasubire mu